Ariko ndasuhuza, nawe ukaza ugasuhuza abantu hano. Oya, nari ndi gukina umupira. Ibyawe ni ukubyina indirimbo za gospel, ntabwo nshaka ngo uzajye uza usuhuza abantu hano. Nari ndi kubyina gutya, ntabwo nari ndi kubapepera. None urabasuhuza gutyo, abantu bari hasi cyangwa bari hariya? Nari nibeshye, nari ndi kureba hejuru. Aha noneho uzajya umenya akantu kawe uririmbe, ntabwo mba nshaka ngo Yarakibirinduye. Ariko ubenza uri n'umusazi hano. Yarakibirinduye. Yabirinduye igiki? Igitare. Yarakibirinduye, ninde wakibirinduye? Yesu. Yesu yarakibirinduye? Akicara hejuru. None ni iki gitare wari uri kuvuga hano? Nari ndi gupepera abantu, nari ndi kukwigana. Abantu ni igitare? Eh. Abantu ni igitare ko? Umusore, ndibeshe. Aha, ubutaha rero uzajya umenya ukuntu ugenda. Yes, kandi Abanyarwanda baragukunda. Ego. Okay, ntabwo njyewe ndasama gutyo banseka rwose ntabwo. Nzaguma nkora icyo yandemeye. Aha ariko Kuguhimbaza ndetse kukuramya. Okay, ni byiza. Muraho neza Abanyarwanda? Aha ni byiza rero, murabona ko nahuye na Moyize. Moyize mwari muzi? Aha ni byiza cyane. Ubwo rero nanjye nagize ngo anyigishe kubyina, nako anyigishe kuririmba. Yes. Nzaguma nkora icyo wandemeye. Oya, buretse, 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 ntabwo njyewe ndasama gutyo banseka rwose ntabwo. Okay. Ariko ndasuhuza, nawe ukaza ugasuhuza abantu hano. Oya, nari ndi gukina umupira. Ibyawe ni ukubyina indirimbo za gospel, ntabwo nshaka ngo uzajye uza usuhuza abantu hano. Nari ndi kubyina gutya, ntabwo nari ndi kubapepera. None urabasuhuza gutyo, abantu bari hasi cyangwa bari hariya? Nari nibeshye, nari ndi kureba hejuru. Aha noneho uzajya umenya akantu kawe uririmbe, ntabwo mba nshaka ngo Yarakibirinduye. Ariko ubenza uri n'umusazi hano. Yarakibirinduye. Yabirinduye igiki? Igitare. Yarakibirinduye, ninde wakibirinduye? Yesu. Yesu yarakibirinduye? Akicara hejuru. None ni iki gitare wari uri kuvuga hano? Nari ndi gupepera abantu, nari ndi kukwigana. Abantu ni igitare? Eh. Abantu ni igitare ko? Umusore, ndibeshe. Aha, ubutaha rero uzajya umenya ukuntu ugenda. Yes, kandi Abanyarwanda baragukunda. Ego. Okay, uyu mugore mubona hano yiteje imbere, kugira ngo mwese muramuzi, ni umugore Kandi aka wakoze ni akagabo, umugore ugira ubwanwa bungana gutya abaho. Aka ni akagabo kameze Akagabo ni gutya. akadensi, ntabwo umuzi. Akagabo se kakagira utubuno tumeze gutya.